muri iyo shashi ibamo isukari, muri uko kubura aderese, muri uko kubura agaciro, muri uko kubura ijambo. Yesu yaje kubikora. Nabonye Imana ikoraho abantu badahari, mbona Imana ikoraho imiryango idahari, nabonye Imana itabara umuntu ari wenyine, mbona Imana irakoze. Mba mu buzima bubi, muri ubwo butayu mba mu buzima bubi, mura n'igikomere, ngajya mpinduka umusazi kandi mfite ubwenge, ariko nakwicara natekereza aho mva ngahabura. Yesu arabikora, mbona Yesu arabikoze. Twihuse, umugabo wanjye turi kumwe yitwa Biwe. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye nagare. Ayi, ku birenge byawe niho natabariwe, ku birenge byawe niho nabona ijambo, ku birenge byawe nabonye agaciro, ku birenge byawe narubatse birakunda, ku birenge byawe narabyaye biremera, amarira nazanye nagariyo natanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye nagariyo. Yesu we, ku birenge byawe niho. Namenye ubwenge nisanga mu ishyamba. Nibwo nazanza mutariho ndi. Ingaryi rero niyo yazaga ikanyosa kwa kunda umwana, yoswa n'ababyeyi nge nonyejwe n'ingaryi. Hari igihe umuntu umubwira imirimo y'Imana afite kwizera gukeya, akumva ko Imana idashoboye, ariko dufite Imana ishoboye, dufite Imana ikora ibyananiranye, dufite Imana izura ibyapfuye. Wowe uri kunyumva, zamura Imana icyubahiro hanze. Haje kuboneka umuntu kwa kundi, abantu bavuga ati abo mu kigo bakavuga ati rero bagatanga amatangazo ati umuntu waba ufite ubushobozi bwo kurera umwana naze tumuhe umwana. Haza kuboneka umubyeyi, araza mu kigo cy'ipfubya nkuramo, anjyana kundera abaho ngaho ikibungo, aza kwimukiraho bita Igisenyi. Igisenyi turimukana, tugera Igisenyi turi kumwe. Tugezeyo tubana, ubwo uri kumva ni muri babandi baharara, ari amarara, turabana. Ariko sinamurenganya ishuri twanyuzemo, birashoboka ko nari mfite ubunyamaswa muri njye cyangwa nkora imirimo y'ikinyamaswa, bigatuma atanyihanganira. Tubana nabi, kajya nkubita, menaho amazi, mbwira amagambo akomeretsa, wowe ntacyo uzimarira. Iyo nkubona mbona uri umudayimoni, akambwira amagambo ankomeretsa, ariko nkajya Irembo Ryera TV. Irembo Ryera TV. Reka tubasuhuze mwe mudukurikiye muri hirya no hino ku isi, ariko tubifurize umugisha w'Imana. Hari abari muri Canada, hari abari mu Bwongereza, muri Australia, hari n'abandi bari muri South Africa. Mbega mvuze ahantu henshi muherereye, banza yewe nabigira ikiganiro. Hari inshuti zacu ziri hano muri Kampala, hari abari hano za Masisi. Mwese ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana, ariko ntinibagiwe abantu bari Bujumbura. Ariko rero ntabwo narenze ingohi abantu b'iwacu Kigali. Mwese ndabashuhuje, Imana ibahezagire. Nirembo Ryera mukurikiye, kandi turabashimira cyane ko mukomeje guhagarara natwe, mukomeje gusenga ngo Irembo Ryera ryaguke. Ariko kandi nabonye mu ruhare rwanyu rukomeye, kuko mugenda mukora subscribe, mugakora share, mugakora comment, bigatuma tunoza neza ibyo dukora. Muri uyu mwanya rero turi kumwe n'umushyitsi, ni umushyitsi ufite amateka menshi kandi meza cyane, mugiye kuza gukurikira mu kanya. Tumaze kumwakira, namwe mwamaze kumuha ikaze, afite ukwazwi, ariko kandi araza kuza kubabwira amateka adasanzwe. Rero tudatinze, ndagira ngo tubanze dufate umwanya wo kugira ngo dusenge, hanyuma kugira ngo abibwire, hanyuma aze kuza gukomeza na gahunda. Ariko reka mbanze abanze abibwire. Muri bande mwebwe mwakwibwira abakurikiye Irembo Ryera bo ku isi yose? Murakoze cyane.
amazina nitwa Mwawe n'Imana Chantal. Mama abana batatu nsengera kuri Paruwasi Nyanza Kicukiro niho mbarizwa. Murakoze cyane. Reka rero tumusengere Shata atubwire ubuhamya cyangwa se uko umutima uko umwuka yamubwiye. Reka dusenge. Mana ndagushimiye kubwo kugira neza kwawe kwishi n'imbaraga zawe zitarondoreka. Kandi tugushimiye ko hari abantu bafunguye irembo ryera kugira ngo bumve icyo Imana igiye gukora. Reka imbaraga zawe rero zibane nawe n'umwuka wawe wera mushyigikire kandi akomerezwe amaboko kandi tubone Imana iri iruhande rwe mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu amuhe umugisha. Ya murakoze cyane. Ya ndabasuje nongeye kubasuhuza. Ya ariko mbere na mbere yo kugira icyo navuga aragakora sinifuje gutera kagahimbano kumwuka namwe kabafashe. Ndabizi neza murafashwa. Ariko rasi yamfashije cyane ivuga ngo kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye siyo natahanye. Reka tukaririmbe kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe nageze mbabaye kubirenge byawe nageze n'agaciro kubirenge byawe nageze n'ijambo amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo ayi kubirenge byawe niho natabariwe kubirenge byawe niho nabone ijambo kubirenge byawe nabonye agaciro kubirenge byawe narubatse birakunda kubirenge byawe narabyaye biremera amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo Yesu we kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo umva Yesu kubirenge byawe narageze kubirenge byawe nabonye bihoye iki kubirenge byawe nabonye arine kubirenge byawe nabonye ishuti kubirenge byawe nabonye ababyeyi amarira nazanye nagariyo natanye kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye nagariyo natanye amen murakoze cyane kubirenge byawe niho natabariwe amarira nazanye siyo natahanye twageze kubirenge by'Uwiteka tugera kubirenge dushonje tugera kubirenge twabuze deresse tugera kubirenge twabuze agaciro tugera kubirenge turisuzugurwa ariko tugeze kubirenge bya Yesu aduhanagura amarira dusubirayo turi bazima shuti yanjye nawe ndagusaba kugira ngo ugere ku birenge bya Yesu. Wageze ku birenge bya Yesu araruhuka. Wageze ku birenge bya Yesu abona ijambo. Wageze ku birenge bya Yesu ibitemeraga biremera. Reka twigire mu buhamya. Ninge mubyeyi ukunda gutanga ubuhamya bw'ukuntu namenye ubwenge nisanga mu ishyamba nderwa n'inyamaswa bita ingagi. Namenye ubwenge nisanga mu ishyamba ya nibwo nazanza mutariho ndi ingaryi rero niyo yazaga ikanyosa kwa kundi umwana yoswa n'ababyeyi nge nonyejwe n'ingaryi hari igihe umuntu umubwira imirimo y'Imana
afite kwizera gukeya kumva ko Imana idashoboye ariko dufite Imana ishoboye dufite Imana ikora ibyananiranye dufite Imana izuri byapfuye wowe uri kunyumva za muri Imana icyubahira ahantu uri dufite Imana izuri byapfuye kandi cyo nkundira uyu mugabo nagayita nago yita ku kinuko nusha kubunuka nusha kuba warazanya amasazi icyambere iyo yirutse aje kugutabara arabikora ni Imana idakangwa n'ikinuko kandi kindi nasanze Imana ishobora gukora abantu bahari sanga Imana ishobora gukora batanahari nasanze Imana ishobora gukora imiryango ihari sanga ishobora no gukora na miryango ihari dushimye Imana rero ninge wo mubyeyi wamenye ubwemba noswa nazo na noswa n'ingaryi ingagi niyo yanyonkeje imibere naje kumenya ubwenge ariho ndi kwakunda umwana azanza mukafite ari uruhinja azanza mukabona ababyeyi ari kumwe nabo aribo abona akiga kuvuga akiga gutambuka nkabo nanjye namenye ubwenge ndi mwishyamba nari ndi mu mashyamba biratagaranye ishyamba rimwe ubwo ni inzira hari harimo inzira ishyamba ingaryi gaturuka hirye kazi kanyosa mu byukuri sinamenya ingaryi yaturukaga usibye Imana navuga ko ari Imana yabikoze ni kwa kundi Imana ikora ibyananiranye ni kwa kundi Imana igikora ibidashoboka ya uyu mugabo bita Yesu ajya akora ibintu bidashoboka igabihindura ibishoboka navuga ko ariyo yakoresheje iyi ngaryi kasangaho narindi kanyosa ikamibere ryayo mbese navuga ko mwishyamba amateka yanjye mwishyamba niho nazanza mutsariho ndi niho nazanzamutse nisanga ariho ndi igihe kiragera ndi mu ishyamba ingaryi yazaga ikanyosa igihe kiragera ingaryi ije kunyosa ahantu ubwo urukumva kubera gutinda ahantu hamwe n'imbeho yo mu ishyamba umubiri wanjye wuzuye ibyoya umubiri wanjye wose wuzura ibyoya umubiri wanjye wuzuye ibyoya kubera ya mbeho umusatsi wanjye uragenda urashokongera uba mwishi kubera kutogoshwa buri umuntu atogoshwa musatsi uba mwishi cyane iyo utawukorera isuku ushobora kusa nabi nanjye umusatsi warashokongeye uba mwishi cyane kubera kutava aho ndi kubera kutaguruka kubera ko nta muntu wanyitagaho umusatsi urashokongera kubera gutinda ahantu hamera n'ibyatsi ubwo urukumva ahantu narindi mbese muri make y'imyambaro nari nambaye nibyo ya nari nambaye umubiri wose ariko dushimye Yesu natangiye mvuga ngo Yesu arazanzamura si ukwiyemera ariko nambaye neza abankurikira si ukwiyemera Yesu ajya ahindura amateka Yesu ajya akora ni Imana ikora ibyananiranye igihe kiragera rero iyo ngaryi ikagize ikanyosa ikanyegura hari ukundi ingaryi ifata ukuboko navuga ko ari ukuboko kwayo yasagaga aho ndyamye ikamfata ikanyegura ikongera ikaryamisha igihe kiragera menya gukambakamba nkajya ngendesha utungutu akaba ari two ngendesha n'ibyo umubiri wose igihe kiragera yangaryije kunyosa yaransize numva umubyeyi wanjye arantaye nkurikira yangaryi nibwo nageze mu ngaryi hagati ngeze mu ngaryi hagati sanga ingaryi ngaryi ndabyibuka ko zashakaga kundya ariko wa mubyeyi wanjye akitambika dufite Imana ihindura ibyanze guhinduka igihe kiragera rero ba mukerarugendo baje gusuzuma ingaryi barareba babona ndi umuntu babona ikiganza babona ni umuntu ibirenge ari umuntu nibwo banjyanye mu kigo cy'ipfubyi aho bita muri birenga bangejejemo urwumva nageze mu kigo cy'ipfubyi ndi inyamaswa baranziritse bashyira mu cyumba baranzirika bitewe n'ubwoba bwo gutinya abantu narakurebaga nkumva wowe uri inyamaswa nkumva uri igisimba mu bundi busimba ntago nari nzi ko umuntu yabyarwa ntago nari nzi ko umuntu yagira agaciro sinari nzi ko umuntu yagira ijambo ngo uri kumva nari mfite ubunyamaswa muri njye Imana irakora mu kigo cy'ipfubyi niho banyogoshe banyigisha kurya banyigisha kugenda banyigisha ko umuntu abyarwa
banyigisha ko umuntu yagira agaciro mbese mu kigo nibwo namenye nibwo natangiye kuzana ubuzima bw'ubumuntu menya ko umuntu yoga menya ko umuntu agenda mbese mu kigo nibwo nazanye ubumuntu muri nge igihe kiragera maze kumenya ko umuntu abaho maze kumenya ko Imana itabara maze kumenya ko byose Imana ibizi menya ko Imana ari nyembaraga nibwo haje kuboneka umuntu kwa kundi abantu bavuga ati abo mu kigo bakavuga ati rero bagatanga amatangazo ati umuntu waba ufite ubushobozi bwo kurera umwana naze tumuha umwana haza kuboneka umubyeyi araza mu kigo cy'ipfubya nkuramo anjyana kundera abaho ngaho ikibungo aza kwimukiraho bita igisenyi igisenyi turimukana tugera igisenyi turi kumwe tugezeyo tubana ubwo urukumva ni muri babandi baharara aramarara turabana ariko sinamurenganya ishuri twanyuzemo birashoboka ko nari mfite ubunyamaswa muri nge cyangwa nkora imirimo y'ikinyamaswa bigatuma atanyihanganira tubana nabi kajya nkubita menaha amazi mbwira amagambo akomeretsa wowe ntacyo uzimarira ya iyo nkubona mbona uri umudayimoni akambwira amagambo ankomeretsa ariko nkajya gusenga kuko nari nzi Yesu nari nzi ko Yesu ari umunyembaraga najya gusenga Imana ikambwira ngo umwana wanjye nzakurengera ataringaniye nzaharinganyiza mbwira umuntu uri kunyumva nukuri humura Yesu arakora kandi ajya azura ibyapfuye uwo mubyeyi rero tuza kubana igihe kiragera aranyirukana anyirukanye biba ngombwa ko tutabana urukumva igisenyi nagiye ahantu nazwi navuye ahonzwi mbura aderese mpita mpinduka mayibobo ndi umukobwa nkajya ndaraho bwije mu bisima byo mu soko aho bancumbikiye ati uyu mwana yarananiye bakaba baranyirukanye ndagenda mayibobo inzara irandya urukumva mu kuba mayibobo hari ubuzima bwinshi nahuriyemo nabwo ariko ikintu nasanze kibabaza mu buzima ni ukwicwa n'inzara ikintu cy'inzara kiraryana ikintu cyo kubura aderese kiraryana ikintu cyo kubaho nta muryango ugira ni igikomere kiryana kurusha ibindi mba mayibobo mu muhanda ni mu gasantere bita muri Kabumba mba mayibobo nkajya ndaraho bwije ubwo urukumva rero muri makeya navuye igisenyi n'amaguru ngera muri uyu mujyi wa Kigali ariko sinarinzaho ndi kujya nambaye ishashi ivamo isukari mbese muri umujyi wa Kigali nawe ugezemo nambaye ishashi ivamo isukari amezi naba naramaze mu muhanda nago nayamenya kuko sinyazi rukumva kuba mayibobo byageze igihe mburaho kujya nkajya ndara mu biraro nkarara mu mashyamba inzara irandya nariyahuye mu kivo biranga nanyweye tiyoda biranga bishatse kuvuga ngo iyo Yesu agufiteho umugambi byanga byakunda icyo yakugambiriye iragikora Imana ndinze mu rupfu ndayibona indinda mu kwiyahura ndayibona ndiyahura biranga Yesu akajya ambwira ngo nzakurengera dushimye Imana ikirengera n'umuntu yambaye ishashi ivamo isukari kuva igisenyi n'amaguru kugera i Kigali kubera ubuzima butari bworoshye bwari intambara n'amakuba narwaye toroma bitewe no kwibaza ubuzima nabayemo kuba mu ishyamba n'aderese ngira n'agaciro ngira noneho bikubitiraho ko n'ababyeyi ndwara toroma bimbana byinshi mu mutwe ngwaye toroma rero nibwo nahindutse umusazi ngwara amavunja umubiri wose nambara ishashi ivamo isukari nkajya ndara mu muhanda muri make y'ahantu ubwiraga ngeze niho naryamaga naje kuzanza mu karero nisanga ndi Kigali hari ahantu bita mu butayu hani Nyanza mu gakoki njya nkunda hari ahantu njya mbutanga butandukanye bakambwira ngo aho mu gakoki turahazi none azanza mutariho ndi nambaye ishashi ivamo isukari dushimye Imana igikuramo umuntu ishashi ivamo isukari ikamwambika muri uwo musozi nasanzemo abantu basenga
mana irabakoresha baranyambika barangaburira ku buryo ndabyibuka umuntu wanzaniye ibiryo bwa mbere yampaye irindazi na gereserine ngo yo kwisiga fata gereserine n'irindazi ndabirisha ndari imana ikura kure kandi irashoboye dufite imana ishoboye dufite imana ikora mbona imana irabikoze igihe kiragira mva mu butayi Nyanza mva mu butayi Nyanza ariko ndi Gisenyi muri icyo kigo cy'ipfubyi banyise biho kishantari biho ikinza kumva numva ni ry'abagabo bwira imana ndavanga umana nukubera icyo nyise izina ry'abagabo basi iyo nyita izina ry'abakobwa nkazagira agaciro imana irambwira ngo umwana wanjye wikwiheba ubuzima bwawe ni njye ubuzi ndakuzi cyane ikimenyetso ni njye mubyeyi wawe ikimenyetso kugira ngo utaziyandarika nzaguha umugabo bita bihoye iki utazitwa bihoye iki ntuzamwemere ngenda ni ryo sezerano ry'imana uburyo nzatwara umugabo mugabo wanjye azaba yitwa bihoye iki ubwo nageze I Nyanza mfite isezerano bita ku mugabo wanjye azaba yitwa bihoye iki imana irabikora dufite imana isezeranya kandi igasohoza imana yaje kubikora muri iyo shashivamo isukari muri uko kubura aderese muri uko kubura agaciro muri uko kubura ijambo Yesu yaje kubikora nabonye imana ikoraho abantu badahari mbona imana ikoraho imiryango idahari nabonye imana itabara umuntu ari wenyine mbona imana irakoze mba mu buzima bubi muri ubwo butayu mba mu buzima bubi mura n'igikomere ngajya mpinduka umusazi kandi mfite ubwenge ariko nakwicara natekereza aho mva ngahabura Yesu arabikora mbona Yesu arabikoze twihuse umugabo wanjye turi kumwe yitwa bihoye iki Jean Pierre dufite imana isezeranye igasohoza hari uwakwibaza ate se kutanga ubuhamya urira nagara agahinda ya ari imirimo imana ikora nawe bikakurenga njye biba byandenze ariko dufite imana ikora kandi igakora bikamenyekana ndikumva twasenga imana imirimo y'imana amaboko y'imana ni magari imana irashoboye mumfashe dusenga imana imana ikura kure kandi igizanzamura umuntu yarazahaye ikamuzanzamura dushimye imana izanzamura uri data wa twese uri umurengezi mwiza uri El Shaddai imana itinda kurakara ituye ahirengeye narindi kuvuga imirimo yawe mana warakoze Yesu turagushimye kuba tubambiye amahema senge abasumva ubuhamya uzagiraho bakura bugire naho bageza kuko uri uwiteka imana yacu bwite imana iseruka bigakunda imana ititiranya amazina nasanze uri imana itanga agaciro didiyo nari munsi y'igiti asekura ingano umutumaho marayika marayika aravuga ngo didiyoni mu ijuru bakugiriye icyizere ni wowe uzakiza abisirayeli didiyoni aravuga ngo mbese uwiteka byashoboka gute ko nakiza abisirayeli njye uriwe mu muryango usuzuguritse iwacu ndi umuhererezi mbese nabasha gukiza abisirayeli gute umubwira ijambo rikomeye uramubwira ngo yewe didiyoni genda uko imbaraga zawe zingana nzabana nawe uri imana itarobanura ku butoni izina ryawe nirihimbazwe nukomeze gushyigikira ubwoko bwawe nukomeze kubambika imbaraga nubarengera uwiteka nubakomereza amaboko senge abazanyumva kugira ngo uzabagirire neza kandi ububana buzabubake wumve kuri imana izanzamura wumve kuri imana ikora turagushimye yuko wumva gusenga ni mu izina rya Yesu amen reka mbaye terese yanjye uwashaka kugira icyo ambaza kijyanye n'ubuhamya
cyangwa hari ahantu atasobanukiwe yashakira kuri izi nimero ni 0788 463 5. 0788 463 5. Imana ibahe umugisha.